Bogoshe ikintu cyane. Noneho icyo gihe batangaga iminota mike cyane, mike cyane yo gusura abantu. Handi nabaga. Kuko nyine mbere y'uko apfa hari ibintu nyine uba utakibagirwa kuri musaza wawe. Nyine yari umuntu wisanzura, ukunda kubyina traditionnel, ugira amahane. Ibihe byiza, inshuti bakunzi ba Igabe TV. Mbanje kubashimira mwebwe mwakoze subscribe kuri Igabe TV. Nkomeje kubashimira urukundo mukomeje kutugaragariza, kuba mukomeje kubana natwe. Namwe mutarakora subscribe, mbinginga ngo muyikore kugira ngo dukomezanye. Kuri iyi nshuro rero, nk'uko mwabibonye, twaba tugiye kuganira ku buzima bw'umusitari kazi bita Micky. Nk'uko mwese mwabibonye kandi nk'uko mwese mumuzi, ni umusitari ufite amateka atoroshye, ufite inkuru, haba ibyahise, haba iby'ubu ngubu, aracyavugwa. Ni ibintu bikomeye kuri iyi nshuro.